bavuze ko apfuye tuza kureba dusanga ko byarangiye sanze byarangiye ni inkuru y'umwana uri mu kigero cy'imyaka 16 bivugwa ko yapfuye azize inzoga z'inkorano zizwi nka suruduwire ngo yatoraguye mu kimotera ari kumwe n'abagenzi be bagera kuri batatu nabo barembye kuri ubu mu kugera muri aka gace yarasanzwe atuyemo uko niko ababyeyi be babigarutseho abana baraje barambwira ndababaza nise mwabayikiye ko ndaba muri mukuruka abana barambwira twanyweye suruduwire tuzikuye mu kimotera cyo munoza kuri polisi umwana rero atangira kuruka ubwo ndangira none nshuti ni inzoga zimwisha ni suruduwire yanyweye munoza mu kimotera cyo kuri polisi nibwo bazinyweye ejo umwana yiri wenyine ubona nta kibazo afite ariko nyine ubona nyine ko yanyweye inzoga ananagenda nta kibazo ubwo ku mugoroba n'ubundi umwana nta kibazo yari afite abona nyine ko ari iby'inzoga tumushakira utuntu tumuha tuvuga ko ziramushiramo ubwo rero uyu munsi naramukiye mu kazi ngenda ngiye kumva numva ku mwana ko basize arimo gutera amaguru nase taratera amaguru ko nasize umwana ari muzima mu rugo arimo gutera amaguru bigenze gute ubwo mva mu kazi aho narindi nza nirukanga ikigera hepfo no nzamuka nza barambwiye ati umwana byarangiye urumva ariko rero mu kujya kurangira tiyavuze ati nyete ariko nubwo mpfuye ti inzoga nizo nzize kuri polisi ti ni inzoga nanyweye zinyishe urumva naho ejo biriwe bagenda nta kibazo bari bafite ureba nyine gusa nyine ko ari umuntu nyine wanyweye ariko nta kibazo bafite nazikuye ku mukimotera wazimenaga kuri polisi ababonye basangiye na nyakwigendera bavuga ko nabo bari bameze nabi cyane akaba ariyo mpamvu basabaga ko niba koko barazize inzoga batoraguye mu kimoteri ababishinzwe bakwiye gufata izindi ngamba kuhagenewe kumenwa ibiyobyabwenge kurikije ukuntu bagiye nabo ngo bameze ntabwo nta kizere dufite yuko babaho nta kizere dufite ko bashobora kubaho usibye imana ishobora kubikora gusa ikintu mwadufasha icyo kimoteri bashobora kukimura cyangwa se bakajya bagitwika n'ubundi bikarangira cyangwa bakazimena abana ntibazasubireyo kubera ko ibyo bintu urumva ko bishobora kuduhekura urumva ni nko guturira uruzi n'ubundi ibyo bintu bishobora kuzadukoraho iteka ku iteka duturiye akarere n'ubundi n'iya polisi mu bidukurikiranire ubwo rero bakabaye bashaka buryo ki bakazitwika cyangwa se bakagira abandi babishyira kuko n'ubundi kizaguma kiduhekure kubera ko tuhatoriye ngiye cyo nabasaba ni uko bagira kiriya kimoteri bakareba ubundi buryo bagikora cyangwa bagashyiraho abarinzi cyangwa bakajya bazifata bakazimena kuko kirampekuye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore tuvugana nawe yadutangarije ko icyo bakoze bihutiye gutabara bari barembye bakabatwara kwa muganga naho icyateye urupfu rwa nyakwigendera avuga ko kiri bwemezwe na muganga twamenye ko muri uwo mudugudu hari umwana wapfuye ariko icyamwishe twebwe ntabwo turakimenya ubwo rero umurambo woherejwe ku bitaro Kiduguro kugira ngo bakore otopsi ntabwo ari we gusa ufite ikibazo hari abandi hari undi bavindimwe n'abandi b'umuturanyi ntabwo nyuma y'uko nguwo yitabye imana n'abandi batubwiye batatu nabo bajyanye kwa muganga bavugaga ko ngo hari inzoga batoraguye mu kimoteri z'inkorano bakazinywa bakaba bakeka ko ari zo zabagizeho ingaruka ibyo byo mwigeze mu byumva hari ikintu mwabimenyeho oya twebwe ibivugwa ntabwo twabyakiriye ariko turaza kuvuga cyangwa turaza guha agaciro ibyemezwa na muganga ubwo twatunganyaga iyi nkuru batatu bikekwa ko basangiye inzoga na nyakwigendera bari bakiri mu bitaro nabo bavuga ko bameze nabi cyane mu gihe biteganyijwe ko uyu nyakwigendera azashyingurwa ku munsi w'ejo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo ninzira hariya yari inzira agomba kuduha inzira y'abaturage ntibagire n'icyo babivuga ndakurega inzira ndakurega nuko wanangengereye noneho rero nabyemeye wa mubyeyi za n'umuntu upima abanza agaragaza imbibi zanjye nawe n'inzira wifuza ayigaragaze tuyumvikane batuye munarenganya abaturage bishoboka pe ahantu hatatu ye hose baba bafite ikibazo areke kubeshya uwo Jamari si umukomisiyoneri ariko reka nkubwire imana mo y'imana unamukugiye muri mwana ndani imana izagukubita inyundo y'ubutaka bw'abantu watwaye
n'abaturage batuye mu mudugudu w'umurava mu kagari kagatari mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge barimo gutabaza ngo nyuma yuko haje umushoramari agatangira ibikorwa byo kubaka inzu witwa Dekimana François nyamara ngakarenga imbibi agafungira abaturage inzira ibyo baheraho batabaza ngo kubere yuko biyambaje inzego zitandukanye ngo zibe zabasha kubarenganura ngibi bakabirenza ingoyi ngahani nibigendeye kukuba uyu Hategekimana François yarabaye chairman wa RPF ngariyo mpamvu adakorwaho hano hari minzira ducamo tubivuga mu mudugudu wacu nyagira icyo babishyiraho tujya mu karere biranga no mu murenge byose byaranze bari bamuhagaritse kubaka aje umuntu bazanye ku makuru twafite nuko ari byo babanje kuvugana ntiyaza ngo apime aza ngo ashaka kutwungunisha ngo abaturanyi ngo kugira ngo twumvikane hari byo we yamubwiye mbere tuzi impamvu yifunze kuko yitwaza kuko ngo yari chairman hano wa FPL ngiye ukuntu hano mazi kuvakira hari inzira pe kuno ho umuntu yacaga agiye kuri uyu muturanyi wewe wo hepfo inzira yari hari kandi nawe urebye hano hantu uramutse usohoye jeneza cyangwa isanduku y'umuntu wahapfiriye urabona ko hari ahantu nta nzira ihari yanyuramo yihishe inyuma y'ibi uyu mugabo si ubwa mbere yubatse cyane pe abaturanyi bose aturanye nabo baba bafite ibibazo nk'ibyo ahubwo nashaka uburyo yisanga mu baturage kuko si ubwa mbere bibaye twebwe ikintu kihishe inyuma y'ibi natwe byaratuyobeye umuntu yaraje arubaka kandi hari hasanzwe hari inzira kuba yaragurishije yaraguze turabyemera ko yaguze ariko mu kugura yagombaga guha inzira abaturage nk'uko n'umundi yari yayihasanze hepfo hari abantu no hirya hari abantu ku buryo inzira yadusigiye inzira duca ku gasima k'abandi bantu agitangira kubaka narabimubwiye ntiyagira ikintu abikoraho mpamagara abayobozi nabo baje ntibagira ikintu na kimwe babikoraho nimba ari ukumutinya nimba ari gutinya kurenganura abaturage ntago mbizi nanjye byaranyobeye ibi byatumye tuvugana na Hategekimana François mu ijwi ryavuga ko nta muturage yigeze arengera ngahubwo ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu ariwe yimye amafaranga ya komisiyo ubwo yaguraga buno butaka akaba akeka ko ariyo ntandaro y'ibi Hategekimana François ariko nta nzira nafunze nkuko wabibonye hari abavuga bifuza inzira nta nzira yahahoze kandi naho binjirira imbere inzira irahari ihagije ifite metero imwe n'igice ikibazo ngewe mbona ahangaha ngifitanye n'umuntu bita Jamari kuko niwe wandangiye ahangaha mpaguze sinamuhaye komisiyo nibyo byabaye impamvu yuko aba promoter wo kunteranya n'abaturanyi ese kukuba ngo kuba yarabaye chairman wa RPF ariyo mpamvu yabarengera abaturage ibi byabisubiza hiki ibyo ntaho bihuriye ibyo ni amatiku ntaho bihuriye sibyo kuko kugeza ubu ngubu ntago urwo rwego arirwo ruza mu kibazo ahubwo ni umuntu ushaka guharabika urwego yitwaje ko njyewe ndi mu bikorwa byanjye umwe mu nzobere mu bijyanye n'imyubakire abazwi nk'aba injeniyeri mu ndimi z'amahanga avuga ko ibyo Hategekimana François yakoze yarengereye abaturage ukurikije itegeko riteganya mu myubakire ubundi itegeko basohoye muri 2022 bivuga ko bagomba gutanga inzira umuntu ugiye kuba agomba guhereza abaturanyi inzira bazatambukamo aricyo kibazo kiri hano bivuga ngo umuturage nashaka ahantu azaca mu gihe kizaza cyangwa ikingiki ku buryo azabona inzira nicyo kibazo kiri ahangaha hano byarirengagijwe uko bigaragara byarirengagijwe ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Bwana Ngabonziza Emmy mu ijwi rye yadutangarije ko kino kibazo abaturage bakibagejejeho bakohereza itsinda rikamuhagarika kugira ngo abashe gukosora ibijyanye no gutanga inzira y'abaturage ngo ariko ibibaye byarirengagijwe bagiye kubikurikirana bwangu no ku karere ka Nyarugenge tukaba twarahonkereje abajya kugisuzuma iki cyemezo cyo kumuhagarika muri gukomeza kubaka kirafatwa mu bamusuye hanyuma habaho gukosoza icyangombwa cy'ubutaka mu mujyi wa nako icyangombwa yari yahawe cyo kubaka mu mujyi wa Kigali hanyuma abona kongera guhabwa uburenganzira bwo kubaka kandi
hitawe ku bijyanye n'ibipimo byari bishingiye ku butaka bwafite, hitawe no kugufasha nawe abaturage kugira ngo babashe kuhanyura, kandi hitawe no ku bijyanye na master plan. Ku makuru nari mfite kandi yambwiye yuko ikibazo cyari cyakemutse. Ubu niba bishoboka kuba hari ikindi cyavutse twaza kumubaza, ubwo twabikurikirana noneho kigakemuka kuba yatanga inzira nk'uko biteganywa. Ntagari bwo bwa mbere abaturage bagaragaje akarengane ngo bitewe n'uko abifite babarengera ngo bitwaje ko ari ba rubanda rugufi, ngo kuko bikomeje gutya byazabyara ikibazo gikomeye cyane, ndetse batanirengagije ko byateza amakimbirane, ngo aho yakagombye kubabanira neza akareka kubabera umuzigo. BTN TV mu mudugudu w'Umurava mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.